Yesu ashimwe bene data, nongeye nanone kubaha ikaze muri gahunda yo gukomeza gusoma Bible. Tugeze mu Balewi igice cya 8, aravuga ngo Aroni n'abana be berezwa umurimo w'ubutambyi. Uwiteka abwira Mose ati, jyana na Aroni n'abana be na ya myambaro na ya mavuta ya elayo yo gusiga n'ikimasa cyo gutambirwa ibyaha n'amasekurume y'intama yombi n'ikibo kirimo ya mitsima itasembuwe. Uteraniriza iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Mose agenza uko Uwiteka yamutegetse, iteraniro riteranira ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Mose abwira iteraniro ati, ibi ni byo Uwiteka yategetse ko bikorwa. Mose azana Aroni n'abana be arabuhagira, amwambika ya kanzu ibanza ku mubiri, amukenyeza wa mushumi, amwambika ya kanzu yindi na efodi, amukenyeza wa mushumi waboshwe n'abahanga uri kuri efodi, arawuyihwamikisha, amwambika wa mwambaro wo ku gituza, imbere muri wo ashyiramo urimu na tumimu. Amwambika mu mutwe cya gitambaro kizinze, imbere kuri cyo ashyiraho cya gisate cy'izahabu, ari cyo gisingo cyera uko Uwiteka yategetse Mose. Mose yendaho amavuta ya elayo yo gusiga, ayasiga ku buturo bwera no ku biburimo byose arabyeza, ayamisha ku gicaniro karindwi, ayagisigana n'ibintu byacyo byose n'igikarabiro n'igitereko cyacyo ngo abyeze. Asuka ku mutwe wa Aroni ayo mavuta yo gusiga, amusigira ku mwezi. Mose azana bene Aroni abambika amakanzu, abakenyeza imishumi, abambika ingofero uko Uwiteka yategetse Mose. Azana cya kimasa cyo gutambirwa ibyaha, Aroni n'abana be bakirambika ibiganza mu ruhanga. Mose arakibikira, agenda amaraso yacyo ayashirisha urutoki ku mahembe y'igicaniro impande zose. Aboneza icyo gicaniro akibyariraho amaraso hasi, akereza kugihongerera. Yenda uruta n'urugimbu rundi rwo kumara rwose, n'umwijima w'intyazo n'impyiko zombi n'urugimbu rwo kuri zo abyosereza ku gicaniro. Ariko icyo kimasa n'uruhu rwacyo n'inyama zacyo n'amayezi yacyo abyosereza inyuma y'ingando z'amahema uko Uwiteka yategetse Mose. Amurika sekurume y'intama yo koswa Aroni n'abana be, bayirambika ibiganza mu ruhanga. Mose arayibikira, amisha amaraso yayo impande zose z'igicaniro, arayicoca, yosa igihanga cyayo n'ibindi bice byayo n'urugimbu rwayo, yoza amara n'ibinyita, yosereza iyo sekurume itagabanyije ku gicaniro. Ibi gitambo cyosherejwe kuba umubambwe uhumura neza. Ibi gitambo gitambiwe Uwiteka kigakongorwa n'umuriro uko Uwiteka yategetse Mose. Amurika ya sekurume y'intama yindi yo kwereza abatambyi umurimo, Aroni n'abana be bayirambika ibiganza mu ruhanga. Mose arayibikira, yenda ku maraso yayo, ayakoza hejuru ku gutwi kw'iburyo kwa Aroni no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini. Azana bene Aroni, akoza amaraso hejuru ku matwi yabo y'iburyo no ku bikumwe byabo by'iburyo no ku mano yabo y'iburyo manini. Ayandi maraso ayamisha impande zose z'igicaniro. Yenda ibinure byayo, umurizo wayo, yenda n'uruta n'urugimbu rwo kumara n'umwijima w'intyazo n'impyiko zombi n'urugimbu rwo kuri zo n'urushyi rw'ukuboko kw'iburyo. Kandi mu kibo cy'imitsima itasembuwe cyari imbere y'Uwiteka, akuramo agatsima katasembuwe kamwe, n'akandi gasizwe amavuta ya elayo, n'akandi gasa n'ibango, adushyira kuri urwo rugimbu no kuri urwo rushyi rw'ukuboko kw'iburyo. Abishyira byose ku mashyi ya Aroni no ku y'abana be, arabizunguza ibituro bijungurijwe imbere y'Uwiteka. Mose abikura ku mashyi yabo, abyosereza ku gicaniro, abishyize kuri cya gitambo cyoshejwe. Biba igitambo cyo kubereza umurimo cy'umubambwe uhumura neza. Igitambo gitambiwe Uwiteka kigakongorwa n'umuriro. Mose yenda inkoro, ayizunguriza ku bituro bijungurijwe imbere y'Uwiteka, aba ariyo iba umwanya wa Mose kuri iyo sekurume yo kubereza umurimo uko Uwiteka yategetse Mose. Mose yenda kuri ya mavuta yo gusiga no ku maraso yo ku gicaniro, abimisha kuri Aroni no ku myambaro ye no ku bana be nabo n'imyambaro yabo.
yezanya Aroni n'imyambaro ye n'abana be nabo n'imyambaro yabo. Mose abwira Aroni n'abana be ati muteke izi nyama ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abariho muzirishiriza imitsima ibereza umurimo iri mu kibo, uko nategetse nti Aroni n'abana be babirye. Ibisigara by'izo nyama n'izo mitsima byose mu byose mumara iminsi 7 mutava ku muryango w'ihema ry'ibonaniro mugeza aho iminsi yo kwezwa kwanyu izashirira, kuko muzezwa iminsi 7. Uko bikozwe uyu munsi niko Uwiteka yategetse ko bijya bikorerwa kubahongorera ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abariho mumara iminsi 7 ku manywa na nijoro, mwitondera umurimo w'Uwiteka yabarindishije mudapfa, kuko ariko nategetswe. Aroni n'abana be bakora ibyo Uwiteka yategekeye mu kanwa ka Mose byose. Tugeze ku gice cya 9, haravuga ngo ibyo kweza abatambyi birarangizwa. Umunsi wa 8 Mose ahamagara Aroni n'abana be n'abakuru b'Abisiraheli. Abwira Aroni ati enda ikimasa cyo kwitambirira ibyaha n'isekurume y'intama yo koswa bidafite inenge ubitambira imbere y'Uwiteka, kandi ubwira Abisiraheli uti mwenda isekurume y'ihene yo gutambirwa ibyaha n'ikimasa n'umwana w'intama byombi bitaramara umwaka bidafite inenge byo kozwa, n'imfizi n'isekurume y'intama by'ibitambo by'uko muri amahoro bitambirwa imbere y'Uwiteka, mwenda n'ituro ry'ifu ivanze n'amavuta yerayo, kuko uyu munsi Uwiteka ari bubabonekere. Bazana ibyo Mose yategetse imbere y'ihema ry'ibonaniro. Iteraniro ryose ryigira hafi rihagarara imbere y'Uwiteka. Mose arababwira ati ibi ni byo Uwiteka yategetse ko mukora, maze ubwiza bw'Uwiteka burababonekera. Mose abwira Aroni ati egera igicaniro witambirire igitambo cyo gutambirwa ibyaha n'icyo koswa, wihongerere uhongerere n'abantu, maze utambirire n'abantu ibitambo byabo ubahongerere uko Uwiteka yategetse. Nuko Aroni yegera igicaniro abikira ikimasa cyo kwitambirira ibyaha. Bene Aroni bamushyira amaraso yacyo, ayakozamo urutoki, ayashyira ku mahembe y'igicaniro, ayandi ayabyarira ku gicaniro hasi. Maze urugimbu n'impyiko n'umwijima w'intyazo byo kuri icyo gitambo gitambiwe ibyaha abyosereza ku gicaniro uko Uwiteka yategetse Mose. Inyama n'uruhu abyosereza inyuma y'ingando z'amahema. Abikira igitambo cyo koswa, abana be bamuhereza amaraso yacyo ayamisha impande zose z'igicaniro, maze bamuhereza ibice byacyo kimwe kimwe n'igihanga cyacyo, abyosereza ku gicaniro. Yoza amara n'ibinyita abyosereza ku gitambo cyoshejwe cyo ku gicaniro. Maze amurika ibitambo byo gutambirwa abantu, yenda ya hene yo gutambirwa ibyaha by'abantu arayibikira, ayitambira ibyaha nk'uko yatambiye cya gitambo cya mbere cyatambiwe ibyaha. Amurika n'igitambo cyo koswa, agitamba nk'uko yabwirijwe. Amurika n'ituro ry'ifu, yendaho ibyuzuye urushyi abyosereza ku gicaniro, abyongera ku gitambo cyoshejwe cya mu gitondo. Kandi abikira na mfizi na ya sekurume y'intama by'ibitambo by'uko bari amahoro byo gutambirirwa abantu. Abana be bamuhereza amaraso yabyo ayamisha impande zose z'igicaniro. Bamuhereza n'urugimbu rw'iyo mfizi n'umurizo w'iyo sekurume y'intama n'uruta n'urugimbu rundi rwo kumara yayo n'impyiko zayo n'umwijima w'intyazo wayo, kandi bashyira urwo rugimbu ku nkoro zabyo abwosereza ku gicaniro. Inkoro zabyo n'inshyi z'amaboko y'uburyo Aroni abizunguriza ku bituro bishungurijwe imbere y'Uwiteka uko Mose yategetse. Aroni amanika amaboko yerekeje ku bantu abahesha umugisha. Arururuka ava aho atambiye cya gitambo cyatambiwe ibyaha na cya gitambo cyoshejwe n'ibyo bitambo by'uko bari amahoro. Mose na Aroni binjira mu ihema ry'ibonaniro, barisohokamo, bahesha abantu umugisha, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera ubwo bwoko bwose. Umuriro uva imbere y'Uwiteka ukongorera ku gicaniro cya gitambo cyoshejwe kitagabanije na rwa rugimbu. Ubwo bwoko bwose bubibonye burayogora, bikubita hasi bwubamye. Igice cya 10. Uwiteka yica Nadabu na Abihu abahaye icyaha gikomeye. Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyotero byabo bashyiramo umuriro, bashyiraho imibavu
bayosheshereza imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwo atabategetse. Imbere y'Uwiteka hava umuriro urabatwika, bapfira imbere y'Uwiteka. Mose abwira Aroni ati, ibyo ni byo Uwiteka yavuze ati, kwera kwanjye kuzerekanirwa mu banyegera, kandi nzaherwa icyubahiro imbere y'ubu bwoko bwose. Aroni aricecekera. Mose ahamagara Mishayeli na Elizafani bene Uziyeli se wabo wa Aroni, arababwira ati, nimwigire hafi muterure bene wanyu, mubakure imbere ya Hera, mubajyane inyuma y'ingando z'amahema. Bigira hafi, babaterurira mu makanzu yabo, babakura mu ngando nk'uko Mose yategetse. Mose abwira Aroni na Eleyazari na Itamari bene Aroni ati, ntimutendeze imisatsi, ntimushishimure imyenda mudapfa. Uwiteka akarakarira iteraniro ryose, ahubwo bene wanyu inzu ya Isirayeli yose baborogeshwe no gutwika Uwiteka yatwitse. Kandi ntimuve ku muryango w'ihema ry'ibonaniro mudapfa, kuko muriho amavuta y'Uwiteka yabasize. Bagenza uko Mose yategetse. Umurongo wa 8 ku gice cya 10 haravuga ngo, abatambyi babuzwa kunywa ibisindisha bagikora umurimo. Uwiteka abwira Aroni ati, ntukanywe vino cyangwa igisindisha kindi, wowe n'abana bawe muri kumwe, kuko muzajya kwinjira mu ihema ry'ibonaniro mudapfa. Iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Mubone uko mutandukanya ibyera n'ibitari ibyera, n'ibihumanya n'ibidahumanya, mukigisha Abisirayeli amategeko yose Uwiteka yabwiriye Abisirayeli mu kanwa ka Mose. Igice cya 10, umurongo wa 12, igice cya 10 haravuga ngo, Mose ategeka abatambyi kurya imyanya yabo. Mose abwira Aroni na Eleyazari na Itamari bene Aroni basigaye ati, mujyane ituro ry'ifu risigaye ku maturo yatuwe Uwiteka agakongorwa n'umuriro, muririre iruhande rw'igicaniro ridasembuwe, kuko ari iryera cyane. Muririre ahantu hera, kuko ryategetswe kuba iryawe n'abana bawe ku maturo aturwa Uwiteka agakongorwa n'umuriro. Uko niko nategetswe. Na ya nkoro yajungujwe, na rwa rushyi rw'ukuboko rwererejwe, wowe n'abahungu bawe n'abakobwa bawe nabo mubirire ahantu hadahumanyijwe, kuko wabihereye kuba imyanya yawe n'iy'abahungu bawe ku bitambo by'Abisirayeli by'uko bari amahoro. Urushyi rw'ukuboko rwo kwerezwa n'inkoro yo kuzunguzwa bajye babizanana n'ibitambo byo gukongorwa n'umuriro by'urugimbu, babizunguriza imbere y'Uwiteka. Ibituro rishungujwe rijye riba iryawe n'abana bawe, bitegetswe n'itegeko ritazakuka iteka uko Uwiteka yategetse. Umurongo wa 16, Aroni asobanura icyatumye yose ihene yatambiwe ibyaha. Mose ashakana umwete ya hene yatambiwe ibyaha, asanga bayosheje. Arakarira Eleyazari na Itamari bene Aroni basigaye, arababaza ati, mwabujijwe n'iki kurira ahantu hera cya gitambo cyatambiwe ibyaha, ko ari icyera cyane, mukagiherwa kwishyiraho gukiranirwa ku iteraniro, mukabahongerera imbere y'Uwiteka? Dore amaraso yacyo ntarakazanwa imbere muhera, ntacyo kubabuza kuba mwakiririye mu buturo bwera uko nategetse. Aroni asubiza Mose ati, dore uyu munsi batambiye imbere y'Uwiteka igitambo cyabo cyatambiwe ibyaha n'igitambo cyabo cyoshejwe, none ibyambayeho ngibyo. Ese iyo uyu munsi ndya igitambo cyatambiwe ibyaha, ibyo biba byabaye byiza mu maso y'Uwiteka? Mose abyumvise biba byiza mu maso ye. Igice cya 11 kiravuga ngo, ibifite ubugingo bizira n'ibitazira. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, mubwire Abisirayeli muti, ibi aba ari byo bifite ubugingo mujya murya mu nyamaswa n'amatungo byo mu isi byose. Mu nyamaswa n'amatungo, icyatuye inzara cyose ngo kigire imigeri igabanije kikuza aba ari cyo mujya murya, ariko ibi ntimukabirye. Mubyuza no mu byatuye inzara ingamiya, kuko yuza ikaba itatuye inzara, ni igihumanya kuri mwe. N'impereryi, kuko yuza ikaba itatuye inzara, nayo ni igihumanya kuri mwe. N'urukwavu, kuko rwuza rukaba rutatuye inzara, narwo ni igihumanya kuri mwe. N'ingurube, kuko yatuye inzara ngo igire imigeri igabanije ariko ntiyuze, nayo ni igihumanya kuri mwe. Inyama zazo
ntimukazirye, n'intumbi zazo ntimukazikoreho, ni ibihumanya kuri mwe. Ibi aba ari byo mujya murya mu byo mu mazi byose. Ibi aba ari byo mujya murya mu byo mu mazi byose, ibyo mu mazi, mu nyanja no mu nzuzi no mu migezi bigira amababa n'ibikoko aba ari byo mujya murya. Ibitagira amababa n'ibikoko mu byo mu nyanja no mu nzuzi no mu migezi, mu byiyogesha mu mazi byose no mu bifite ubugingo biba muri yo byose murabizira. Muzahore mubizira, ntimukarye inyama zabyo. Intumbi zabyo nazo mujye muzizira. Icyo mu mazi cyose kitagira amababa n'ibikoko murakizira. Ibi aba ari byo mujya muzira, mubisiga ntibikaribwe, ni ibizira: ikiza n'itanangabo na oziniya n'icyanira n'icyaruzi uko amoko yabyo ari, n'igikona cyose uko amoko yabyo ari, na mbuni na tamasi na shakafu n'agaca n'ibyo mu bwoko bwako byose, n'igihunyira gito na sarufuna n'igihunyira kinini, n'igihunyira cy'amatwi n'inzoya n'inkongoro n'igishondabagabo n'uruyongoyongo n'ibyo mu bwoko byarwo byose, n'inkotsa n'agacurama. Ibyigenza byose bigira amababa bikagenza amaguru ane magufi murabizira. Ariko ibi mwemererwa kubirya mu byigenza byose bigira amababa bikagenza amaguru ane, ibigira amaguru maremare ahinnye yerekeje imbere ngo biyatarukishe hasi, ibyo ni byo mwemererwa kurya. Inzige n'ibindi bimeze nkazo byitwa soramu na harugori na hagabu nk'uko amoko yabyo ari. Ariko ibyigenza bindi byose bigira amababa bikagenza amaguru ane magufi murabizira. Kandi ibi bizabahumanya. Ukoze ku ntumbi yabyo azaba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uzaterura n'igice cy'intumbi yabyo amese imyenda ye aba ahumanye ageze nimugoroba. Inyamaswa yose yatuye inzara ariko ntigire imigeri igabanyije, ntiyuze, ni igihumanya kuri mwe. Umuntu wese uzikozeho azaba ahumanye. Inyamaswa yose igendesha ibiganza cyangwa amajanja yo mu zigenza amaguru ane ni igihumanya kuri mwe. Ukoze ku ntumbi yazo azaba ahumanye ageze nimugoroba. Uzaterura intumbi yazo amese imyenda ye aba ahumanye ageze nimugoroba. Izo ni izihumanya kuri mwe. Ibi ni byo bihumanya kuri mwe mu bikururuka bigenza amaguru magufi hasi: umukara n'imbeba n'icyugu kinini nk'uko amoko yabyo ari, n'ikinyogote n'igikeri n'umuserebanya n'ikijogoregwa n'uruvu. Ibyo ni byo bihumanya kuri mwe mu bigenza amaguru magufi byose. Ukoze ku ntumbi zabyo azaba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ikintu cyose intumbi yabyo ikuyeho kizaba gihumanye. Kandi naho cyaba ikintu cyabajwe mu giti cyangwa umwambaro cyangwa uruhu cyangwa isaho cyangwa ikindi kintu cyose gikoreshwa umurimo wose gikwiriye gushyirwa mu mazi, kibe gihumanye kigeze nimugoroba, niko kizaba gihumanyutse. Kandi ikintu cy'ibumba cyose kizagubwaho n'icyo muri ibyo byose ibirimo bizabe ubihumanye, kandi icyo kintu mukimene. Ibyaribwa byose birimo bishyirwamo amazi bizabe bihumanye, kandi ibyanyobwa byose biri mu kintu bene icyo cyose bizabe bihumanye. Ikintu cyose kiguweho n'igice cyose cy'intumbi yabyo kizabe gihumanye, naho cyaba icyokezo cy'ibyo kurya cyangwa amashyiga kizamenagurwe. Ibyo birahumanye kandi bizaba ibihumanya kuri mwe. Keretse isoko cyangwa urwobo rwacukuriwe kubika amazi agateraniramo kizabe kidahumanye. Ariko ukoze ku ntumbi yabyo yabivuyemo azaba ahumanye. Kandi niba igice cy'intumbi yabyo kivuye ku mbuto zo kubibwa z'uburyo bwose zizabe zidahumanye. Ariko niba zuhiwe amazi zikagubwamo n'igice cy'intumbi yabyo cyose zizabe izihumanya kuri mwe. Kandi inyamaswa yose cyangwa itungo ryose ryemererwa kurya n'igipfa. Ukoze ku ntumbi yacyo azaba ahumanye ageze nimugoroba. Uriye ku ntumbi yacyo amese imyenda ye abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi n'uteruye intumbi yacyo amese imyenda ye abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi igikururuka hasi cyose gikurura inda cyangwa kigenza amaguru magufi ni kizira ntikikaribwe. Igikurura inda cyose n'ikigenza amaguru ane magufi cyose
n'ikigenza amaguru menshi cyose, ibikururuka hasi byose ntimukabirye kuko bizira. Ntimukiyandavurisha igikururuka cyose gikurura inda cyangwa kigenza amaguru magufi. Ntimukabyumanishe ngo bibanduze, kuko ndi Uwiteka Imana yanyu, aba ari cyo gituma mwiyeza muba abera kuko ndi uwera. Kandi ntimukiyandurishe igikururuka hasi cy'uburyo bwose gikurura inda cyangwa kigenza amaguru magufi, kuko ndi Uwiteka wabakuriye mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu, aba ari cyo gituma muba abera kuko ndi uwera. Ayo niyo mategeko y'inyamaswa n'amatungo n'ibisiga n'inyoni n'ibifite ubugingo byose byiyogesha mu mazi n'ibibaho byose bikururuka hasi, yo gutandukanya igihumanya n'ikidahumanya n'igifite ubugingo cyaribwa n'ikitaribwa. Tugeze ku gice cya 12, havuga ngo guhumana k'umugore wabyaye. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umugore nasama inda akabyara umuhungu, azamara iminsi 7 ahumanye, nk'uko ajya ahumana mu minsi y'umuhango w'abakobwa, aba ariko ahumana. Ku munsi wa 8 uwo mwana akebwe, nyina amara iminsi 33 ahumanuke igisanza cye. Ntagakore ku kintu cyera, ntakajye mu buturo bwera iminsi yo guhumanuka kwe itararangira. Ariko nabyara umukobwa, azamara iminsi 14 ahumanye, nk'uko ajya ahumana mu minsi y'umuhango w'abakobwa, kandi azamara iminsi 66 ahumanuke igisanza cye. Iminsi yo guhumanuka kwe irangiye, naho ahumanukira umuhungu cyangwa umukobwa, azazana umwana w'intama utaramara umwaka w'igitambo cyo koswa, n'icyana cy'inuma cyangwa intungura imwe w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, abishyira umutambyi ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, nawe abitambira imbere y'Uwiteka amuhongerera. Uwo mugore nibwo azahumanuka isoko y'igisanza cye. Iri ni ryo tegeko ry'umugore ubyara, naho yabyaye umuhungu cyangwa umukobwa. Kandi niba ari umukene ntabashe kubona umwana w'intama, azazane intungura 2 cyangwa ibyana by'intuma 2, kimwe cy'igitambo cyo koswa, ikindi cyo gutambirwa ibyaha, umutambyi amuhongerere abe ahumanutse. Igice cya 13, amategeko y'ibibembe. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, umuntu nagira ku mubiri we ikibyimba cyangwa igikoko cyangwa ibara ry'amera kigahinduka ku mubiri we nk'umuze w'ibibembe, bamuzanira Aroni umutambyi cyangwa umwe mu batambyi bene Aroni. Umutambyi asuzume umuze ku mubiri we, niba ubwoya bwaho uwo muze uri buhindutse umweru akabona nk'ugeze munsi y'uruhu, uwo muze uzaba ari ibibembe. Uwo mutambyi amusuzume avuge ko ahumanye. Ariko niba abonye iryo bara ry'amera ryo ku mubiri we nk'iritageze munsi y'uruhu, ubwoya bwaho ntibube buhindutse umweru, uwo mutambyi akingirana uwafashwe n'uwo muze amara iminsi 7. Umunsi wa 7 uwo mutambyi amusuzume, nabona uwo muze ugumye uko wari uri utakwiriye ku mubiri, uwo mutambyi yongere amukingirane indi minsi 7. Umunsi wa 7 uwo mutambyi yongera amusuzume, nabona uwo muze utakigaragara cyane, utakwiriye ku mubiri, avuge ko adahumanye, bizaba ari ibikoko. Uwo muntu amese imyenda ye abe adahumanye. Ariko niba ibyo bikoko bizamupfira ku mubiri, amaze kwiyerekera umutambyi guhumanurwa, azongere yiyereke umutambyi. Umutambyi amusuzume, nabona ibyo bikoko bimukwiriye ku mubiri, avuge ko ahumanye, bizaba ari ibibembe. Umuze w'ibibembe nufata umuntu bazamushyira umutambyi. Uwo mutambyi amusuzume, niyaboneka ikibyimba cyera ku mubiri we, kikaba gihinduye ubwoya bwaho kuba umweru, kikabaho igisebe cy'inyama, kizaba ari ibibembe byatinze mu mubiri we. Uwo mutambyi avuge ko ahumanye, ntamukingirane kuko ahumanye. Kandi ibibembe nibimusesa ku mubiri, bikarangiza umubiri w'uwafashwe n'uwo muze, bihereye ku mutwe bikagera ku birenge, aho umutambyi areba ku mubiri hose. Uwo mutambyi amusuzume, nabona ibibembe birangije umubiri we wose, avuge yuko uwafashwe n'uwo muze adahumanye, umubiri we uhindutse umweru hose, ntahumanye. Ariko igisebe cy'inyama niba kizamubonekaho, kuri uwo munsi azaba ahumanye. Umutambyi azasuzuma icyo gisebe cy'inyama, avuge yuko ahumanye. Icyo gisebe cy'inyama kirahumanye, ni ibibembe.
cyangwa icyo gisebe cy'inyama niba kizasubira kuba umweru azasanga umutambyi, nawe amusuzume, niba igisebe cy'uwo muze gihindutse umweru, uwo mutambyi avuge yuko uwafashwe nawe adahumanye, azaba adahumanye. Niba umuntu afite ku mubiri inkovu y'aho igishute cyakize, muri iyo nkovu hakabamo ikibyimba cyera cyangwa urubara, kereka umutambyi nawe agisuzume, niba akibona nk'ikigeze munsi y'uruhu, ubwoya bwabo bukaba buhindutse umweru, umutambyi avuge ko ahumanye, izaba ari umuze w'ibibembe washeshe muri cya gishute. Ariko niba umutambyi asuzumye rwa rubara akabona rutarimo ubwoya bwera kandi rutageze munsi y'uruhu, ahubwo ko rutagaragara cyane, uwo mutambyi amukingirane amara iminsi 7. Niba ruzaba rukwiriye ku mubiri we, uwo mutambyi avuge ko ahumanye, ruzaba ari umuze. Ariko niba urwo rubara ruzaba rugumye aho ruri rudakwiriye, ruzaba ari inkovu ya cya gishute, umutambyi avuge ko adahumanye. Cyangwa umuntu nagira ubushye ku mubiri, inkovu yabwo ikaba urubara cyangwa ibara ry'amera, umutambyi ahasuzume, nabona ubwoya bwo muri urwo rubara cyangwa muri iryo bara ry'amera buhindutse umweru, akakibona nk'ikigeze munsi y'uruhu, kizaba ari ibibembe byasheshe muri bwa bushye, uwo mutambyi avuge ko ahumanye, kizaba ari umuze w'ibibembe. Ariko niba umutambyi yasuzumye akabona ari nta bwoya bwera muri urwo rubara cyangwa muri iryo bara ry'amera, kandi ko kitageze munsi y'uruhu ahubwo kitagaragara cyane, uwo mutambyi amukingirane amara iminsi 7. Ku munsi wa 7 umutambyi azamusuzume, niba kizaba gikwiriye ku mubiri, uwo mutambyi avuge ko ahumanye, kizaba ari umuze w'ibibembe. Ariko niba urwo rubara cyangwa iryo bara ry'amera kizaba kigumye aho kiri, kitakwiriye ku mubiri kandi ntikigaragare cyane, kizaba ari ikibyimba cyaturutse muri bwa bushye, umutambyi avuge ko adahumanye, kizaba ari inkovu y'ubwo bushye. Kandi umugabo cyangwa umugore nagira umuze ku mutwe cyangwa ku kananwa, umutambyi awusuzume, niba abona ko ugeze munsi y'uruhu hakabamo ubwoya bw'umuhondo bunyunyutse, umutambyi avuge ko ahumanye, uwo muze uzaba ari ibikoko, ari byo bibembe byo ku mutwe cyangwa ku kananwa. Niba uwo mutambyi asuzumye uwo muze w'ibikoko akabona ko utageze munsi y'uruhu, ntihabemo umusatsi cyangwa ubwoya byirabura, umutambyi akingirane uwafashwe n'uwo muze w'ibikoko amara iminsi 7. Ku munsi wa 7 umutambyi asuzume uwo muze, niba ibyo bikoko bitazaba bikwiriye, ntibibemo ubwoya bw'umuhondo, umuze wabyo ntuboneke ko ugeze munsi y'uruhu, bamwogoshe aho ibyo bikoko bitari, uwo mutambyi akingirane uwafashwe n'ibikoko amara indi minsi 7. Ku munsi wa 7 umutambyi azasuzume ibyo bikoko, niba bitazaba bimukwiriye ku mubiri, umuze wabyo ntuboneke ko ugeze munsi y'uruhu, uwo mutambyi avuge ko adahumanye, amese imyenda ye abe adahumanye. Ariko nibyo ibyo bikoko bizamukwira ku mubiri amaze guhumanurwa, umutambyi azamusuzume, nabona ibyo bikoko bimukwiriye ku mubiri, yirirwa ashaka ubwoya bw'umuhondo, azaba ahumanye. Ariko niba abonye ibyo bikoko bigumye aho biri, umusatsi cyangwa ubwoya byirabura bikaba bibimezemo, ibyo bikoko bizaba bikize, azaba adahumanye, uwo mutambyi avuge ko adahumanye. Kandi umugabo cyangwa umugore nagira ku mubiri amabara yera, umutambyi yasuzume, niba ayo mabara y'amera yo ku mubiri we ari ibitare by'ibigina, bizaba ari amabara gusa asheshe ku mubiri, azaba adahumanye. Umuntu napfuka umusatsi azaba ari umunyaruhara, ariko ntazaba ahumanye. Kandi napfuka umusatsi wo mu gitwariro azaba ari umunyaruhara wo mu gitwariro, ariko ntazaba ahumanye. Ariko niba umuze w'urubara uri mu ruhara rw'inyuma cyangwa mu rwo mu gitwariro, uzaba ari ibibembe bisheshe mu ruhara rw'inyuma cyangwa mu rwo mu gitwariro, umutambyi amusuzume, niba uwo muze ari ikibyimba cy'urubara kiri mu ruhara rwe rw'inyuma cyangwa mu gitwariro, ugasa n'ibibembe biri ku mubiri we, uwo azaba ari umubembe, azaba ahumanye, uwo mutambyi ntabure kuvuga ko ahumanye, umuze we uri ku mutwe. Umubembe urwaye uwo muze agende yambaye imyenda ishishimutse, atendeje umusatsi, ajya yipfuka ubwanwa, ajya avuga cyane ati ndahumanye ndahumanye. Iminsi yose akirwaye uwo muze azaba ahumanye, arahumanye abukwe, ature hirya y'aho mubambye amahema. Kandi umwenda ufashwe n'umuze w'ibibembe, naho waba uboheshejwe ubwoya bw'intama,
cyangwa w'ab'igitare, kandi naho uwo muze wawufashe mu budodo bw'ubwoya bw'intama cyangwa bw'igitare butambitse cyangwa mu buhagaritse, kandi naho icyo wafashe cyaba uruhu cyangwa ikintu cyose cyaremwe mu ruhu. Niba umuze wenze kwirabura nk'icyatsi kibisi cyangwa ari urususirane, naho wabonetse mu mwenda cyangwa mu ruhu, mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa mu kintu cyose cyaremwe mu ruhu, uzaba ari umuze w'ibibembe. Icyo kintu cyerekwe umutambyi, nawe asuzumwe uwo muze, akingirane icyo wafashe kimara iminsi 7. Kuwa karindwi azasuzume uwo muze, niba uzaba ukwiriye mu mwenda, mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa mu ruhu rukoreshwa umurimo wose, uwo muze uzaba ari ibibembe bikirya, kizabe gihumanye. Atwike uwo mwenda cyangwa ubudodo butambitse cyangwa ubuhagaritse bw'ubwoya bw'intama cyangwa bw'igitare cyangwa ikintu cyose cyaremwe mu ruhu cyafashwe n'uwo muze, kuko uzaba ari ibibembe bikirya, ntigitwikwe. Ariko niba umutambyi asuzumye akabona uwo muze utakwiriye muri uwo mwenda, mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa mu kintu cyose cyaremwe mu ruhu, ategeke ko bamese icyo uwo muze wafashe, agikingirane kimara indi minsi 7. Kandi umutambyi azasuzume icyo uwo muze wafashe cyaramaze kumezwa. Nabona uwo muze utahinduye irindi bara kandi utakwiriyemo, kizaba gihumanye, uzagitwike, uzaba ari umuze ukirya, naho cyaba gifutse imbere cyangwa inyuma. Ariko niba uwo mutambyi asuzumye icyo wafashe akabona utakigaragara cyane, cyarameshwe, ahatanyure ahakure muri uwo mwenda cyangwa muri urwo ruhu cyangwa muri ubwo budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse. Kandi niba uwo muze uzaba ukiboneka muri uwo mwenda, mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa mu kintu cyose cyaremwe mu ruhu, uzaba usesa, uzatwika icyo wafashe. Ariko niba uwo muze uzaba uvuye muri uwo mwenda, mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa mu kintu cyose cyaremwe mu ruhu, icyo uzaba umeshe cyose kizongere kimeswe ubwa kabiri, kibe guhumanutse. Ayo niyo mategeko y'umuze wafashwe ku mwenda w'ubwoya bw'intama cyangwa w'igitare. Naho wawufashe mu budodo butambitse cyangwa mu buhagaritse cyangwa wafashe ikintu cyose cyaremwe mu ruhu, ngo babone uko bavuga ko kidahumanye cyangwa gihumanye. Igice cya 14, amategeko yo guhumanurwa k'umubembe. Uwiteka abwira Mose ati, aya aba ari amategeko y'umubembe, ku munsi wo guhumanurwa kwe azashyirwa umutambyi. Nawe ave mu ngando z'amahema, asuzume uwo mubembe, nabona ko akiza uwo muze w'ibibembe, ategeke ko bashakira ugiye guhumanurwa inyoni 2 zitazira, nzima n'ingiga n'umwerezi n'agatambaro k'umuhemba n'agati kitwa ezobu. Umutambyi ategeke ko bakererera imwe muri zo mu rwabya hejuru y'amazi yatembaga, inzima yende n'iyo ngiga y'umwerezi n'ako gatambaro k'umuhemba na ezobuyo, abyinikane n'iyo nyoni nzima mu maraso ya nyoni yakererewe hejuru y'amazi yatembaga. Amisha amaraso 7 ugiye guhumanurwa ibibembe, avuge ko ahumanutse, arekurire mu gasozi iyo nyoni nzima. Maze uhumanurwa amese imyenda ye, yiyogosheshe umubiri wose, yuhagire abe ahumanuwe, abone kugaruka mu ngando zanyu, ariko amara iminsi 7 aba hanze y'ihema rye. Umunsi wa 7 aziyogoshesha umusatsi wose n'ubwanwa n'injwiri, yiyogoshesha n'ahandi hose, amese imyenda ye, yiyuhagire abe ahumanutse. Ku munsi wa 8 aze ndabana b'intama b'amasekurume 2 badafite inenge, n'umwana w'intama w'umwagazi udafite inenge utaramara umwaka, n'ibice bya 13 bya efa y'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta elayo h'ituro ry'ifu, n'urugero rwa rogi rumwe rw'amavuta elayo. Umutambyi umuhumanura amurikane uhumanurwa n'ibyo imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Uwo mutambyi yenda umwe muri abo bana b'intama b'amasekurume, awutambeho igitambo cyo gukuraho urubanza, aturane naho rogi iyo y'amavuta elayo, abizunguriza imbere y'Uwiteka bibe ituro rijungujwe. Abikirira uwo mwana w'intama w'isekurume mu buturo bwera, aho babikirira igitambo gitambirwa ibyaha n'icyozwa. Uko igitambo gitambiwe ibyaha ari umwanya w'umutambyi, niko n'igitambiye gukuraho urubanza kimeze
ni kera cyane. Umutambyi yende ku maraso y'icyo gitambo gitambiye gukuraho urubanza, ayakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini. Kandi yende kuri rogi iyo y'amavuta elayo ayisuke ku rushyi rw'ibumoso, akoze urutoki rwe rw'iburyo mu mavuta ari ku rushyi rwe rw'ibumoso, arumijagirisha ayo mavuta karindwi imbere y'Uwiteka. Ayandi mavuta asigaye ku rushyi rwe umutambyi yakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini, kuri ya maraso y'igitambo cyatambiwe gukuraho urubanza. Ayandi mavuta asigaye ku rushyi rwe umutambyi yasigaye mu mutwe w'uhumanurwa, nuko umutambyi amuhongerere imbere y'Uwiteka. Maze umutambyi atamba igitambo cyo gutambirwa ibyaha, ahongerere uhumanurwa guhumana kwe, hanyuma abikire igitambo cyo kozwa. Umutambyi atambire ku gicaniro icyo gitambo cyotswa na rya turo ry'ifu, nuko amuhongerere abe ahumanutse. Kandi niba ari umukene ntabashe kubona ibingana bityo, yende umwana w'intama w'isekurume kw'igitambo gikuraho urubanza cyo kuzunguzwa kibe impongano ye, n'igice cya 10 cya efa y'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta elayoho ituro ry'ifu, n'urugero rwa rogi rumwe rw'amavuta elayo, n'intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, ibyo yabasha kubona. Kimwe kiba igitambo cyo gutambirwa ibyaha, ikindi kiba igitambo cyo kozwa. Umunsi wa 8 abishyira umutambyi ku muryango w'ihema ry'ibonaniro imbere y'Uwiteka ngo bimuhumanuze. Umutambyi yende uwo mwana w'intama w'igitambo cyo gukuraho urubanza na ya rogi y'amavuta elayo abizungurize imbere y'Uwiteka, bibe ituro rijungujwe. Abikira uwo mwana w'intama w'igitambo cyo gukuraho urubanza, yende ku maraso yacyo ayakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino ry'iburyo rinini. Umutambyi yende kuri ayo mavuta ayisuke ku rushyi rw'ibumoso, ayaminjagirisha urutoki rwe rw'iburyo karindwi imbere y'Uwiteka, ayakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini, aho yakojeje ya maraso y'igitambo cyatambiwe gukuraho urubanza. Ayandi mavuta asigaye ku rushyi rw'umutambyi ayasigaye mu mutwe w'uhumanurwa ngo amuhongerere imbere y'Uwiteka. Kandi atambe imwe muri za ntungura cyangwa kimwe muri bya byana by'inuma ibyo yabashije kubona. Atambe ibyo yabashije kubona kimwe y'igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi igitambo cyoswa kitagabanyije, agitambane na rya turo ry'ifu. Nuko umutambyi ahongerera uhumanurwa imbere y'Uwiteka. Ayo niyo mategeko y'uwafashwe n'ibibembe ntabashe kubona ibyari bikwiriye kumuhumanuza. Umurongo wa 33 ku gice cya 14 aravuga ngo amategeko y'ibibembe bifashe inzu. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nimumara kugera mu gihugu cy'i Kanani, nzabahaho gakondo, ngatera ibibembe inzu yo mu gihugu cya gakondo yanyu. Nyiri iyo nzu agenda abwira umutambyi ati, inzu yanjye iransusira nk'ifashwe n'umuze. Uwo mutambyi ategeke ko bayikuramo ibintu byose atarayinjiramo gusuzuma uwo muze, kugira ngo ibyo muri iyo nzu byose bidahumanywa, maze uwo mutambyi yinjire muri iyo nzu ayisuzume. Asuzume uwo muze, nawe ubona ku nzu ifumaguritsemo utuyira twikorogosheye twenda kwirabura nk'ibyatsi bibisi cyangwa tw'urususirane, kandi uwo muze ukaboneka nk'ucengeyemo imbere, umutambyi asohoke muri iyo nzu, kandi ageze ku rugi ayikinge imara iminsi 7. Ku wa 7 uwo mutambyi azagaruke ayisuzume. Nasanga uwo muze ukwiriye ku nzu, ategeke ko basenyaho amabuye afashwe nawo, bakayajugunya ahantu hahumanijwe inyuma y'umudugudu. Kandi ategeke ko bahomora iyo nzu imbere impande zose, kandi basuke ingwa bahomoye ahantu hahumanijwe inyuma y'uwo mudugudu. Bazane andi mabuye bayasanishe aho basenye yayandi, bazane indi ngwa bayihome ku nzu. Uwo muze nugaruka ugasesa ku nzu amaze gusenyaho ayo mabuye no kuyihomera no kongera kuyihoma, uwo mutambyi ayinjiremo ayisuzume. Nabona uwo muze ukwiriye ku nzu uzabe ari ibibembe biyirya, izaba ihumanye.
bazasenya iyo nzu, amabuye yayo n'ibiti byayo n'ingwa n'ibyondo byayo byose babijyane inyuma y'uwo mudugudu ahantu hahumanyijwe. Kandi uzinjira muri iyo nzu igikizwe azaba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uzayiraramo azamesa imyenda ye, n'uzayiriramo azamesa imyenda ye. Ariko umutambyi nayinjiramo akayisuzuma akabona uwo muze utakwiriye ku nzu imaze guhumwa, uwo mutambyi azavuge ko ihumanutse kuko uwo muze ukize. Yende ibyo guhumanuza iyo nzu, inyoni ebyiri n'ingiga y'umwerezi n'agatambaro k'umuhemba n'agati kitwa ezobu, abikirira imwe muri izo nyoni mu rwabya hejuru y'amazi yatembaga. Yende iyo ngiga y'umwerezi na ezobu iyo n'ako gatambaro k'umuhemba n'inyoni nzima abyinike mu maraso y'icyerewe no muri ayo mazi yatembaga, abimishe kuri iyo nzu karindwi. Ahumanuze iyo nzu amaraso y'iyo nyoni n'ayo mazi yatembaga n'iyo nyoni nzima n'iyo ngiga y'umwerezi n'ezobu iyo n'ako gatambaro k'umuhemba, maze arekurira iyo nyoni nzima mu gasozi inyuma y'umudugudu, uko aba ariko ahongerera iyo nzu ibe ihumanutse. Ayo niyo mategeko y'uburyo bwose bw'umuze w'ibibembe n'uw'ibikoko, n'ay'ibibembe bifashe umwenda n'ay'ibifashe inzu, n'ay'ikibyimba n'igikoko n'ibara ry'amera n'urubara. Yigisha ibigaragaza ko ikintu gihumanye cyangwa ko kidahumanye. Ayo niyo mategeko y'ibibembe. Tugiye kurekera hano. Nabonye ko gusoma ibice 10 ku munsi bifata iminota myinshi cyane, hafi isaha yose. Tugiye kugerageza ngabanye nyesoma nk'ibice 8 kuko bizajya biterwa n'iminota mbona ngezeho. Imana ibaye umugisha, mukomeje kubana nanjye naho ubutaha.